ndabasuhuje cyane wowe ukomeje gukurikira Obed TV show. Ya twari dukumburanye cyane kandi hanga turi subscribe kandi nanga kontogera tujye tubanya mu bindi biganiro bigiye birambuye bigaruka mu kuri entertainment nyarwanda. Uyu munsi urabona tudatinze tugiye kurebera hamwe umuhanzi muri gospel batsinzina bamwita Mbonyi Champ Israel cyangwa Mbonyi Champ Mbonyi Israel. Uyu nguyu tugiye kumugarukaho, ese Israel Mbonyi ni muntu ki, ese yavukiye he, ese abayeho gute. Uyu nguyu tugiye kuva imuzi n'umuzingo nkuko akunze kubigaruka muri entertainment ari magambo dukoresha. Bamwita Mbonyi Icyambo Israel. Uyu nguyu yavukiye muri Congo abita Minembwe. Yavutse mu 1992 ariko siho yabashije gukurira. Yaje gukurira mu gihugu cy'u Rwanda, ahanga amashuri yabanza arawe yagize ku Nyundo, ndetse amashuri yisumbuye na kaminuza abashije kubyiga mu gihugu cya Canada. Yaraje yumva ko afite umuhamagaro kuba yakorera Imana, ndetse yivuye inyuma atangira mu itorero bita Restoration Church, abarizi barihera no 12 ahandi bandi bazi nko kwa Masasu. No yatangiye mu gukora umurimo w'Imana, aho yatangiye yumva ko ari kuririmba nk'abandi, ariko akanumva yuko yashuranga n'ibyuma birimo na sembare. Aha ngambonye mu kikanya cyane cy'amakuru isumbi yavuze yuko umuhamagaro witangira ari giye yararyamye mu kigo mu kurota inzozi ngo yarose yuko abona umugabo mukuru aje ngamwegura gitare epfa aramubwira ngo akira ngo barimba indirimbo imwe bise ngo urubanza, abayiza avuga ngo amaraso yamenetse yankuyeho urubanza. Aha ngambo yakimara kubona umuntu amuhaye iyo gitari yumvise ko umuhamagaro we wabuhari, nuko gusimba indirimbo, ndetse indirimbo yaje gukundwa ikamenyekana mu Rwanda twe tukayimenya. Ariko Mbonyi we atazi yuko yahitwitse nk'uko abanyarwanda tubivuga. Indirimbo yaraje iratwika koko biranamenyekana, ariko Mbonyi batabizi mu kigo indirimbo yose iratwika. Mbonyi akajya yumva ko ari ibintu bitarenze, ariko nyamara indirimbo hakomeje gushya. Mbonyi niko kuza isi, ndetse ngo yamuhaye mu kigana kwa cy'amakuru isimbi yavuze ko isi yamuhaye ishimwe ryuko arimo kuzamura entertainment kari so talented. Mbonyi yamuhaye bayakira igihembo umubyeyi yamuhaye kiri mutera kuraje kuza aduha indirimbo zirimo Nzibyo Nibwira, arangije aduha ndetse n'indirimbo kugeza uyu munsi wa none. Hari indirimbo imwe ikomeje kubica bigacika yitwa Nina Siri. Nina Siri ni indirimbo ikomeje kuba so hayi ikomeje kuzamura umuziki nyarwanda cyane. Ababibonye muri Tanzania mwabonye ko yamaze kuzamuka, nta yindi ndirimbo iriyo. Kenya nta yindi ndirimbo, ni indirimbo yazamutse cyane. Niba ukiri mushya kuri uyu muyoboro, kanda subscribe, ukande no kontogera tujye tubana, ukande like na comment. Uyu Israel Mbonyi indirimbo ziwe zose nta ndirimbo n'imwe iri munsi y'amaviews byibura 1500. Cyane cyane album yamaze gusohora, iyi album yasohoye nshyashya yo, iyi ngiyo ndabona iri hejuru cyane. Iri ndirimbo Ndashima, iri ndirimbo Nina Siri, iri ndirimbo Tugumane, Imusikiriza, ndetse n'izindi zitandukanye. Iri so talented cyane. Uyu musore rero w'umunyarwanda abantu babizi neza, atuye I Kanombe mu Busanza. Uyu nguyu ndetse bamwe kuba bakuvuga yuko inzu yiwe ifite agaciro ka miliyoni 90, ari umwe mu bahanzi bafite indirimbo ihenze cyane. Ariko Israel Mbonyi umwe mu bantu bakunzwe cyane, ariko kimwe dukomeje kwibaza cyane, ese Israel Mbonyi yaba afite umukunzi? Bamwe mwagiye mukunda kubona amafoto ndetse Israel Mbonyi yakoze ibitaramo ari kumwe umukobwa ari kumwe yatangaje ko ari mu gihugu cy'u Buholandi. Abandi bati Israel Mbonyi afite umukobwa bakundana, ariko Israel Mbonyi ubwo aheruka ikinyamakuru Simbi yatangaje mu rungi Sabi yuko afite umukunzi, nubwo atashatse kumenshoninga
Israel Mbonyi. Ndetse no mu minsi ishize Israel Mbonyi arategura igitaramo mu gihugu cy'Ububiligi, ariko kikabanzirizwa n'ikindi mu Bugande, ndetse n'igihugu n'igitaramo kiri mu gihugu cyo mu Bubiligi. Twamaze kumenya yuko amatike yo muri VIP yarangiye. So talented. Uyu musore ndetse ni numwe mu bantu babashije kujya mu gihugu cya Israel, abasha gusura imva ya Yesu agerayo. Ahanga ni amwe mu muhanzi yagiye aririmba indirimbo zirimo yaratwimanye, ndetse yajyanye n'abaririmbyi be bose bagerayo kuri stage. Habashije kwibuka mwa ibonye yuko hari aho bagize avuga ati rwose baduhaye muziki iri hejuru. Twose twagiye tubona ibyuma bya muzika turikanga, ndetse kudagira ngo ngutangarize yuko Israel Mbonyi uyu nguyu ni umwe mu bantu bagiye batembera uyu mugabane wose, bagenda bashye bazamura ibendera ry'u Rwanda. So talented, yatwaye ibihembo bitandukanye birimo Africa Promoter, harimo ibihembo byinshi bigiye bitandukanye muri East Africa. Uyu nguyu ufite indirimbo kwa King James, ariko Israel Mbonyi uyu nguyu ndetse igitaramo cyo mu kwa gatandatu turimo turateganya yuko gishobora kuzazamura umuziki nyarwanda, ndetse n'ahandi, ndetse arimo arazamuka cyane, azamura ibendera ry'u Rwanda cyane nk'uko bakunze kwita yuhu. Abamwezi ni Itahe Wacu Bruce cyangwa se Bruce Melody hamwe na 155 AM. Yes, ndagushimiye cyane, kanda subscribe niba ukiri mushya, ukandi no kunzogera, ubundi tujye tubana buri munsi kuri Obed TV Show. Murakoze cyane, ciao ciao.